abanziza iki se kambira ko ntari umugore nk'abandi gute ambira ko ntujuje ibyangombwa by'ubugore akambira ko ngo ntacimyeje akambira nyine ambira ibintu byinshi ntabyo nigeze nkira ku gasozi ngo ndabivuga ngo n'icyo mukubitira nta arambeshyera arambeshyera abo ni madamu Girihirwe Festine na Tuyisabe Louis uyu mugabo yavuye ku kibuye agera i Kigali ari umuyede asanga uyu mugore ari umusunguzayi kavukire ya Kicukiro icyakora bahuje ko batazi gusoma no kwandika aba bafashe umwanzuro wo gufatanya gushaka imibereho ariko imyaka 13 yose bamaranye ibyo mwumvise nibwo buzima babayemo ijoro ryo ku cyumweru rishyira kuri uyu wa mbere ryo ngo ryaje risimusiga mu gahinda gakomeye uyu mubyeyi yatubwiye ko byagenze yagiye ejo amaje kugenda ejo ariko minota y'igihumbi yo guhaha none wa rero agiye araza aravuga ati uyu munsi aho wahahiraga ujye kwikopesha yo ntago nakoze ntewe ndabibona koko ntago wakoze uko wagiye wambaye ni kugarutse kuko menye utakoze aragenda ajya mu kabari ageze mu kabari aranywa bigeze saa yine z'ijuru nibwo yaje ankubita avuga ngo yumvaga yuko ngo nari mfite abinjira abagabo benshi agenda bavuga urutonde nibwo yaje rero asanga nakinze ngiye gukingura urabona inzugi byose yamenaguye kiriya hano uno mugongorora yanteruye nkubita kuri kiriya giti cy'umwembe kiri hariya kandi wakabyarawe n'abaturage binani batabara kuko ibintu byabereye hano nagahumamo intandaro ye y'amakimbirane n'ababyeyi bafite abana batatu bamazemo iyi myaka yose uyu mubyeyi agaragaza ko akomoka ku mugabo we yewe ikimbimutera mba mbona ari amahane na nirari ryo kumva ngo umugore nateye uko abandi bagore bateye mba mbona ari cyo kimubimutera yaza kubita avuga ati nubundi nturi umugore mbese nawe urabyemera koko kutandukanye n'abandi nge ntabwo ndemera kuko nandukanye n'abandi kuko ndabyara nabyaye ibitsi nabyo ahubwo ibyo byo kumotera maza kwinyeke buri munsi ntaraho nagera gasimbe nabivuga bikananira nk'umuntu w'umubyeyi nkagira ibanga nshobora kumbona ashaka kugikemura yica nyuma ya yamarira ya Festine Ugirihirwe twagiye gushaka umugabo we tukimuhamagara kuri telefone yatubwiye ko nawe ngo yari yaratubuze yahise aturangira aho ari tuviwe tumusanga igikonda aho yaravuye kwifuza ukimukubita amaso umubonera kure kuko mu bantu bari bamukurikiye ari we wenyine twabonye wikoreye igipfuko ku mutwe nawe yavuga uko byamugendekeye agerageza kwihagararaho ngo amarira adashoka ariko wamwitegereza ugasanga amuzerera mu maso nawe yatubwiye intandaro y'urwo ruguma yikoreye uwo munsi w'ejo aribwo mubona ya nangeze gutya nageze gutya ntashye natashye ejo saa sita mbona umugore yarakaye ariko nta bintu byinshi nabivuzeho nahise mbona ko umuntu muri ayo masaa sita yarakaye nitangira gute mvuga nti reka mbe nigendeye wenda ndagaruka umuntu yacururutse ku mugoroba naraye ngarutse nsanga umuntu yankingiranye yanze gukingura nibwo nahamagaye abayobozi harimo ushinzwe umutekano n'uw'isibo bamaze kuza baramwinginga imyenda imwe arayimpa ayicisha muri giriyaje matora yanga gucamo abonye yanze gucamo nibwo yakinguye ku finali ngira ngo mbimaremo nibwo nibutse ko ibipapuro twaguriyeho biri mu nzu twagureho buriya butaka nkimubaza ibyo bipapuro yahise agira gute yahise ambwira nabi gutyo arambwira ati ibyo bintu nta kintu bibazaho nibwo twasohotse dushoreranye naho ubwo afite ipane inyuma yiwe yarayitwaye gutya ipane asohoka imbere nanjye nsohoka inyuma yiwe ngiye kubona mbona arahindukiye gutya ahita ipane ayintemesha hano ihita ivunika n'umukondo mbona ndaviriranye amaraso gutya ubwo ba bagabo bari bamaze kumanuka bageze hajya hepfo nibwo natatse baba barongeye baragarutse ibintu biba bibaye ibibazo ubwo bamaze kuyinkubita yahise amfata kugira ngo yongere ayinsubizeho mpita ngira gute mpita mwiyaka aba yituye hasi nta kintu nigeze mukubita abonye ko nkomeretse nawe ahita arambarara aho ngaho njyewe ndavuga nti yereka njye kukwivuza mara kwivuza ngende mu buyobozi arebe ibyanjye icyakora nubwo ameze atya arivugira ko atifuriza n'abo bashakanye mbese ngiye ntureba ukuntu yangize ariko nanjye ntabwo nifuza ko bamufunga byongeye uriya muntu dufitanye abana batatu ntabwo najya kumufungisha
ni abana banje nibarangiza ngo baje bavuga ati papa yafungishije mama icyo kiba kibaye ikindi kintu cy'ikibazo. Abaturanyi babo nabo imvugo zabo zisa n'izirimo kurambirwa intambara z'uyu muryango, ahubwo bafite impungenge ziherezo ry'ibibazo byashinze imizi muri uyu muryango. N'umwana wari hano mwamubabaza umuryango yabira hari mwababaza kumva ari rwasereri horaho sibibazo hari gute namara nyapfira hano bizagenda gute muzabibazo tuzabibazo kandi ari uri wundi uri kuzana ibibazo byaducanze rwose baratandukana ntabwo kubeshya yenda vugisha ukuri ntabwo kubeshya hano hari induru bahora bagira induru keshi na keshi yajya kurega umugabo akongera ngo kumusabira imbabazi kugeza ko abayobozi bajya bakarambirwa urabyumva ntore none maravuga ngo baramurenganyije. Usibye abaturage bashobora no kuba badafitanye isano na Rito na burumwe mu bagize uyu muryango, uwitwa Ntakirutimana Claudine umwe mu bavukana n'uyu mubyeyi wibera mu ntambara nawe ahamya ko atazi neza icyo mukuru wapfa n'umugabo we icyakora arabatabariza. Bina ntago nabarenganye kubera ko nanjye naho twahoze duturana nimuka kubera ko najyaga kuryama ukabatangiye kurwana najya gusinzira ko atangiye kurwana mfata umwanzuro hano ndahagurisha ndimo ni ukuvuga ngo n'ubu ngubu mama tuye hararuguru ntashobora kumanuka ngahurure iyo amanutse nawe afata ikibanda akamwirukankana ni ukuvuga ngo umugabo akirukankana nyirabukwe numvaga nk'ubuyobozi butureberera bukwiye kurenganira umunyarwandakazi baza bagaguruka bakayibagabanya umwe agacaho n'undi agacaho ngeno. Naho Bwana Ngabo Yisonga Telesfor ushinzwe umutekano muri uyu mudugudu wa Zuba uri no mu barayi bahagaze kubera ibibazo by'uyu muryango yatubwiye ko ubusinzi bushobora kuba bufite uruhare muri ibibazo by'aba baturage. Ntabwo wavuga ngo ubona ni izundi kubera burya niyo abantu banyweye agacupa rimwe na rimwe barashyamirana kandi bose babaze bahe basomye akantu. Ku ruhande rw'ubuyobozi bw'akagari ka Nyarurama ari nako uyu muryango utuyemo nabo batubwiye ko iki kibazo bakizi ariko ngo babagiriye inama kenshi ntibabibahiriza icyakora ngo bagiye kubacungira hafi. Bwana Utatse Neza Eric niwe munyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari twavuganye ku murongo wa telefone. Nakimenye bwa mbere ari umudamu waje kurega umugabo ikibazo tukijyamo, nyuma umugore yagarutse kundeba na raporo afite raporo umudugudu wongeye kumukorera ati icyo nshaka ni uko tugabana imitungo nta n'ikindi kibazo mfite ubundi akamenya ibye nanjye nkamenya ibyanjye. Ndamubwira nti rero byo kubaganya imitungo mwajya ku karere mukareba maje byabananira bakabohereza mu rukiko hanyuma urukiko imyanzuro ruzafata tukabafasha tukarangiza urubanza ariko ibyo kuvuga ngo turabatandukanya byo ntago biri mu bubasha bwacu cyane ko batasezeranye byemewe n'amategeko. Turi bubegere tubagire inama niba ngombwa umwe arebe aho bagiye hanyuma bagana amategeko batandukane mu buryo bwemewe. Aba baturage bombi bamaze imyaka 13 bashakanye ariko mu buryo butubahirije amategeko bombi bahuriza ko ubuyobozi bwabafasha bagatandukana mu buryo bwemewe n'amategeko kubera ko ngo basanga aricyo gisubizo cya nyuma kandi gishobora kurangira neza cyane ko ngo n'imitungo yabo bafite bayishakanye yose ibigo ni nabyo byakumira ibyago bishobora kuzagwira kagasozi bivuye mu muryango wabo.